Ibyo byiza kuri mwebwe mwese mwahisemo gukomeza gukurikira gahunda n'ibiganiro bya TV10 twizere ko aho muri hose byakomeje kubanogera mbahaye ikaze muri uyu mwanya n'uw'amakuru mu Kinyarwanda mu buryo burambuye agiye kugaruka kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Abaturage bo mu karere ka Nyamasheke baravuga ko ikijumba gisigaye kiribwa n'umugabo kigasiba undi bitewe n'uko isoko byahenze. Hari umusaza wo mu karere ka Bugesera uvuga ko yisanze asoreshwa amafaranga arenga miliyoni 5 ku butaka, avuga ko adahwanye n'uko bungana yashaka kwishyuza akabwirwa ko leta itazayamusubiza. Naho mu karere ka Kirehe hari bamwe mu babyeyi bafite abana b'impinja bangiwe kwandikwa mu irangamimerere bitewe n'uko batazanye abatangabuhamya bemeza ko abo bana ari ababo. Naho hanze y'u Rwanda muri Afurika y'Epfo, nyuma y'imyigaragambyo imaze iminsi mu mijyi itandukanye y'iki gihugu, umuyobozi wa kompanyi ikomeye y'umuriro w'amashanyarazi yirukanwe ku kazi ke. Ikaze nanone mu makuru mu buryo burambuye n'amakuru mujye kugezwaho nanjye Shemsa Uwimana. Reka nongere mbahe ikaze mfatanyije n'itsinda rigari rigiye kumfasha kugira ngo aya makuru ashobore kubageraho. Mu gihe ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare kigaragaza ko umusaruro w'ibijumba wiyongereyeho 3% mu mwaka ushize, hari abaturage bo mu karere ka Nyamasheke bavuga ko ikijumba gisigaye kiribwa n'uwifite bitewe ngo ibase y'ibyo bijumba igura amafaranga 2007 bigatuma Nyakabyizi ukorera 1500 ku munsi atabasha kubyigondera. Inkuru irambuye na Jean Didier Ndayisaba. Bijumba nibo babyirira babakozi ba leta bose ukenye wabigiye ni bamwe mu baturage Radio TV10 yasanze ku isoko rya Bumazi riremera mu murenge wa Bushenge rigacururizwamo ibiribwa byiganjemo ibijumba. Baravuga ko mu gihe hambere ibijumba byari ikiribwa cyorohera buri wese kubona ngo bitandukanye n'ubu kuko kirya umugabo kigasiba undi, bamwe bakongeraho ko ngo bisigaye bigoye kubona ibijumba ngo kurusha uko bigoye kubona inyama. Ikijumba wagira ngo cyabaye inyama yarya umugabo gasiba undi 2007 se ntahange izinyanga uri wase nguzi ik'igihumbi nkatubya rimwe ibijumba byabaye turari cyane ariko ku buryo bukomeye kubera ko mbere ibase y'ibijumba yaguraga amafaranga y'5 none ubu ibase igeze ku 76,000 ngo rero ufite nk'abana 6 ntabwo yabase y'ibijumba yabahaza, ahubwo uhitamo ukagura inusu y'inyama ugashyiramo amazi menshi noneho ukagura n'ifunga amasahani 3 nyine kugira ngo ba bana babashe kuramuka. Si umwandiko w'ibijumba nyine ko baba wandikira 1000 cyangwa 800 ubwo wabibona. Nta bijumba rwose, ibijumba byabaye inyama ku bantu. Ibijumba byabaye inyama ku baturage. None si 2007 wakoreye amafaranga 1200 ukazagera ku ibase y'ibijumba gihe iki? Ibijumba nibo babyirira babakozi ba leta bose ukenye wabigiye. Byabaye inyama neza neza. Byabaye inyama da. Hari abasanga ubwiyongere bw'amashyamba ari impamvu imwe mu zituma ibijumba bibura. Ubutaka buhingwa bwabaye bukeya. Abantu bagiye bimuka nibo bakatera amashyamba. Gutyo rero ugasanga abantu nyine barashonje pe ntaho duhinga ntaho none ya mashyamba rero yatanye icyo bita inkende urajya n'icyo kigori kirera inkende zikagitwara ibyo bijumba byose zikaba biragiye ugahubwa inzara iratwishe ubutaka bwinshi bwera bwadutungaga bwahariwe amashyamba. Ngo mu gihe hambere umuhinzi yahingaga bakamuhemba ibase y'ibijumba, ubu ngo zahinduye imirishyo kuko ngo nyiri ibijumba yemera akabijyana ku isoko bamuha amafaranga nyuma agahindukira agahemba umuhinzi amafaranga 5 ajyana ku isoko ntabashe kwigondera ibijumba kuko ibase y'ibijumba muri aka gace igura hagati y'ibihumbi 600 n'ibihumbi 700 by'amafaranga y'u Rwanda. Ako ayo mafaranga 5 nyine ukagenda ugaserera nyine kandi afite ibijumba nabifite da ukize ataguha ibijumba reka kandi avaga kubwo ari guhomba akaguhemba amafaranga byenda nka 800 akaguha n'ibase y'ibijumba ushyira abantu none ubu reka davye kandi ari abantu b'abashoramari baza ahangaha baza kugura bya bijumba umuntu yahembaga yahaga aho nk'umuntu waje kumufasha guhinga akabaha amafaranga akamuha no kuri bya bijumba by'inshenga. Iyo bijumba rero biri kugemurwa mu isoko avuga ati basiyanye n'inyijyana mu isoko barampa 700 ubwo rero kujya kuyimuha yose ntabwo nayimuha ahubwo ndajya kubigurisha nze mwishyura amafaranga yiwe 5 nanjye rero bamara kuyampa nageza mu isoko nkabura ikintu nyagura
byabijumba simbibona nibyakundi radio TV ni kumva icyubuyobozi bw'akarere ka Nyamasheke buvuga ko ibura ry'ibijumba ndetse n'imiterere y'ubuhinzi bwabyo icyakora ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi ivuga ko umusaruro w'ibijumba wiyongereye ahubwo ngo kubura kwabyo kukaguterwa nuko n'abaryi babyo biyongereye ndetse no kuba bijya mu nganda zikora ibisuguti amandazi imigati imitobe n'ibindi icyakora nanone minagiri ivuga ko kuba ari nta bubiko bw'ibijumba buhari ngo nabyo bigira ingaruka ku isoko kuko biboneka mu gihe gito k'umwero wabyo ubundi nyuma bikongera bikabura nubwo biri uko ariko imibare y'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare igaragaza ko umusaruro w'ibijumba mu mwaka ushize wari toni miliyoni imwe n'ibihumbi 372 na toni 745 ndetse ukaba wari wiyongereyeho 3% ugereranyije na 2021 ibijumba nibo babyirira b'abakozi ba leta wose ukenye wabigiye byabaye inyama neza neza byabaye inyama da Radio TV Teni mu karere ka Nyamasheke Ngendi Jean de Dieu Ndayisaba tutarajye kure mu makuru avugwa mu bukungu muri iki gihe ibiciro by'umusaruro ukomoka ku buhinzi bikomeje gutumbagira abanyabukungu n'abahinzi baravuga ko biterwa nuko umusaruro uriho udahura n'umubare w'abawukenera ibyo na ministeri ishinzwe ubuhinzi irabyemera ariko ikavuga ko uburyo buhari budashobora gukemura ikibazo mu gihe gito David Nzabonimpa arakomeza n'inkuru irambuye ushingiye ku mibare y'abanyi nkuru y'u Rwanda usanga 2022 irasize itumbagira ry'ibiciro ku isoko riri kuri 13.9% bivuye kuri 0.8% muri 2021 ariko izamuka ry'ibiciro by'ibiribwa bikomoka ku buhinzi ryavuye kuri 4.2% munsi ya 0 muri 2021 bigera kuri 24.6% muri 2022 ndetse ibanki ishimangira ko amezi atandatu ya mbere ya 2023 atazigera yorohera abaguzi bifitanye isano n'ibibazo abahinzi bafite kugeza amagingo yangu y'ubuhinzi bwagenze neza haboneka kimwe cya kabiri cy'umusaruro ukenerwa ku bihingwa bimwe impamvu nyinshi zituruka hanze zituma umusaruro utiyongera bityo iyo utiyongereye ugera ku isoko ari mukeya ugahenda bihita byumvikana uwo muzi w'itumbagira ry'ibiciro ku isoko Bwana Yusuf Murangwa umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare aherutse kubigaragaza ashingiye ku mibare kibitera nuko buri mwaka umubare w'abaturage wiyongeraho hafi 2/3% kandi uyo mubare wiyongeraho nuvuga ko ugomba kubona ibiwutunga kandi n'inganda zacu zikoresha umusaruro nazo ziba zikeneye umusaruro niyo mpamvu tuba twifuza 3/5-6% rero birumvikana iyo bibaye munsi ya 0 rimwe munsi ya 0 nta kuntu tutabyumva mu gihe mibare ubwayo ikomeje kugaragaza ko itumbagira ry'ibiciro by'ibiribwa bikomoka ku buhinzi bishobora kumara igihe kitari gito Dr. Uzir Ndagijimana uyobora Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi aherutse gutanga inama iteye itya ibiciro bizamutse bifite ingaruka nuvuga ngo icyo winjiza kitahindutse icyo wakora amafaranga wakoreshaga ariyongera kugira ngo ugure ibyo wagomba usanga ugura nuvuga ngo icyo ukora urabigabanya kugira ngo ukoreshe ayo wakoreshaga icyakora kuri iyo ngingo gavana John Rwangombwa uyobora banki nkuru y'u Rwanda aherutse kuvuga ko bigoye ikigoye ni uko ibintu bizamuka cyane ni ibiribwa ntabwo wabwira umuntu ngo wigure ibiribwa so aho ngaho biragorana ariko mu gushaka gusiba izindi ngamba z'ukuntu byagabanuka bigasubira hasi urwego rutegerejweho igisubizo kuri iyi mibereho y'ibanze y'abaturarwanda narwo rwemera ko ari ikibazo cy'ubuke bw'umusaruro utari uwo mu mibare gusa ahubwo haza abawukeneye bemeza ko ari igisubizo kabone n'ubwo ngo nabyo bizatwara igihe kitari gito kugira ngo bizane impinduka ku isoko Dr. Patrick Karangwa n'umuyobozi mukuru ushinzwe iterambere ry'ubuhinzi muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi igipimo cy'uko ubuhinzi buzamuka neza nuko bagomba kuba nibura ari inshuro ebyiri za icyo bita population growth rate uko bwinjira abaturage mu Rwanda rero ubwiyongere bw'abaturage uko twiyongera buriya igera muri 2.5% buri mwaka ubwiyongere rero ubuhinzi umusaruro w'ubuhinzi w'ibyokurya ukwiye kuba 5% inshuro ebyiri nibwo biba bigenda neza aho 5% hejuru ngo ntabwo 5% niyo tuba dushaka gusa mvuga ngo hejuru nibura yayo iyo yari byiza 8-10 ariko ntibijye munsi ya 5% nibyo tuba twifuza guverinoma izakomeza kuzamura ubuso bwuhirwa ariko noneho buriya no kongera umusaruro kuri hektare ibice byugarizwa n'ikibazo cy'izuba mu turere twose buriya bukurikiranye neza mugire musanga ko ari imishinga minini
yo guhangana n'ikibazo kuhira gusa iyo mikorwa byo kuhira n'uri ntabwo ari ikintu bavuga ko ugishyizemo uyu munsi ejo urajya bitujya gusarura icyo byatanze ni ibintu n'ubundi ibyo harimo iby'ingamba zizatangira gutanga umusaruro haciyemo iminsi ariko hari n'ibyo by'amafumbire byo biba bigomba gutangira gutanga umusaruro mu gihe cyihuse igihe iyi minisiteri yemeza ko yashyizeho imishinga migari yo kuhira mu bice by'igihugu byibasirwa n'izuba ariko usibye gukangurira abahinzi kuvugurura umwuga wabo iyi minisiteri yemeza ko igisubizo cy'umusaruro muke kizava ku irezo ry'intambara ziri mu mahanga ndetse n'imihindagurikire y'ikirere. David Nzabunma, TV 10. Duhindura ingingo. Isaie Kayibanda umusaza wo mu karere ka Bugesera aravuga ko yisanze asoreshwa ubutaka amafaranga arenga miliyoni 5 avuga ko adahuye nuko ubwo butaka bungana nkuko byemejwe na njyanama y'akarere ka Bugesera none ngo amaze igihe asaba ikigo cy'imisoro n'amahoro kumusubiza yo yari amaze kwishyura akabwirwa ko leta itazamusubiza ayo mafaranga ku ruhande rw'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro bakaba bavuze ko ngo ubu batangiye gukurikirana by'umwihariko iki kibazo kugira ngo gishe akirwe igisubizo ibindi kuri iyi nkuru turabyizwaho na Juventine Muragije Maria. Kayiranga Isaie n'umusaza wo mu karere ka Bugesera avuga ko ubwo habarurwaga ubutaka mu mwaka w'2011 ubutaka bwe bwafatanyijwe n'uwo bari badikanyije ibi ngo yabimenye ubwo yashakaga gusorera ubutaka bwe maze yisanga abereyemo ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro miliyoni 5 n'ibihumbi 200 nyamara ngo hari harabayeho kwibeshya ku mafaranga yagombaga gusora nkuko byemejwe na njyanama y'akarere ka Bugesera yaje no kubifataho umwanzuro igategeka ko asonerwa mbari imisoro mbazwe ngo bambari ya miliyoni 5,200 kubera iki iyo sambura mba ko ari baye nini yari baye nini yari yande yari yange sambari ko bangirikaho ni umuntu w'umuturage iyo witwa nde kibaye inyaritse witwa Kibusi barambwe indabwira ngo rero banyaritse mu gihugu tunatuye mu ntoyi karambi none bashize kayenzi ni amakosa none kandi umwongeye cyane isambu yo ngatere wogenda wandikira njyanama Ibi ngo ntibyaciriye aha kuko yaje no kwandikira ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro abamenyesha ikibazo yahuye nacyo cyo kubasoreshwa amafaranga menshi ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro ku rwego rw'igihugu ngo byarangiye bamwoherereje kujya kubariza mu karere ka Bugesera ku bashinzwe imisoro n'amahoro maze bo bamubwira ko ngo leta idasubiza amafaranga bayibayeho gukenda sendishuza none niko komiseri yambwiye ko nzaza hano kandi mukaba mutakemura ikibazo biragenda bite bati uwo musaza bati ibyo ari yose ubundi uko bigenda bati amafaranga agize mu buyobozi ntasubizwa kuri ubu Kayibanda Isaie arifuza ko ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro cyamusubiza amafaranga angana na miliyoni 2,800,000 yari yaramaze kwishyura kubera ko ngo amakosa atari we wayakoze nuko basubiza amafaranga yanjye ya mbere yuko nasonerwaga 2,800,000 bakayasubiza umuvunyi mukuru ni Rere Madeleine wari wasuye aka karere ka Bugesera mu rwego rwo kureba ibibazo by'akarengane yaje kugezwaho iki kibazo avuga ko iki kibazo ngo basanga ari akarengane kandi ngo basabye ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro gusubiza uyu muturage amafaranga ye twagikoreho umuvugizi twabonye na komiseri wa Rwanda Revenue bavuze ko amafaranga bazayamusubiza twabahaye nimero ze bakoresha bazamuhamagara bakavugana bakazamubwira uko bizagenda niba koko kwandika byanze yo kuzazandika ko amafaranga ntabwo yasohoka gutyo utanditse icyo cyahabwa kandi kizakemuka. Radio Disina TV 10 twashatse kumenya iki kigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro bavuga kuri iki kibazo maze ku murongo wa telefone Judith Mukarugwiza abivuga muri aya magambo ni komiseri w'agateganyo wungirije ushinzwe abasoro ambwira ko agiye kwasana n'umukozi wacu ukore muri ofisi ya Bugesera kugira ngo bagere ku muturage bavugane nawe babone dokumenti zose bumve background y'ikibazo kuko kugifatira hejuru gutya wenda gutyo information nkeya dufite ntabwo wakwizera ko wagisubiza neza kurusha kubonana na nyiri ubwite ukumva ko isuku yatangiye ukumva ko yabanje kwandikira akarere nabibonye ibaruwa banditse bamusonera imyimisoro yose kugira muri 2018 ibaruwa yanditswe na coordinator uhagarariye RRA mu ntara y'iburasirazuba imwishyuza ariya amafaranga umubwira ko batamusonera noneho habeho guhuza izo baruwa zombi kuki nazo ku mafaranga kandi kuva icyo gihe umyaka yose nsoro kugeza n'ubu n'ukwezi nabo gusorera ubundi
tukiri mu ntara y'Iburasirazuba mu murenge wa Ntasho mu karere ka Kirehe hari bamwe mu babyeyi bafite abana b'impinja bangiwe kwandika mu irangamimerere bitewe n'uko ngo batazanye batanga buhamya bemeza ko abo bana ari ababo. Abo babyeyi rero bakabavuga ko ngo ari ukubananiza ndetse ngo biri no kubagiraho ingaruka zitandukanye. Ubuyobozi bw'akarere ka Kirehe bwo bwagaragaje ko ngo iki kibazo bukizi ndetse ko ngo hari icyo bugiye kugikoraho nk'uko tubikurikira mu nkuru twateguriwe na Yusuf ubona bagenda. Bamwe muri abo babyeyi bafite abana bato b'impinja baravuga ko bakomeje gushyirwa amananiza kugira ngo abana babo bandikwe mu irangamimerere bityo ngo bikaba byabafasha kwishyura ubwisungane mu kwivuza. Muri uku kubananiza ngo basabwa kujyana abatangabuhamya byibura bane bemeza ko umwana ari uwawe kuri bo bakavuga ko batabona uwo biciro mu byizi. Bimaze amezi atanu umwana niyo yujuje. Kwandikisha warandikishije? Mu irangamimerere twagiye ku murenge baratubwira ngo ni ukubanza tukajyana abatangabuhamya batatu ngo bo kujya kubihamya. Rero umuntu ntago wamwicira umubyizi ngo yakugira barabyanze nyine businzi ngo tuzabigenze dute nose abo batanga buhamya n'ubundi umwana akaba ari uwawe batanga buhamya babarabiki umurenge wa Ntasho ikibazo dufite umurenge wa Ntasho kujya kwandikisha umwana ngo ni ugutanga batanga buhamya ngo bane bemeza ko umwana ari uwawe. Ubu umwana wagejeje amezi arindwi ntago arajya mu irangamimerere sinabona uko uranga mituweli. Ubu ngiye gutanga mituweli turi abantu batatu twari tubonye umwana ari uwa kane ngo batanga umwanya ngo kubagira kugira ngo barahire ngo ajye cy'umwana ngo babe wamwibye ngo atari uwawe. Mukwiye kudufasha mukadukora ubwo buvugizi mukadufasha kugira ngo natwe abo bana twabye nyuma bajye ku cyiciro twishyure mituweli. Mukayiranga Adeline ni umubyeyi uvuga ko yabyariye ku bitaro bya Kirehe ariko ngo yasabwe abatanga buhamya babiri kugira ngo umwana we yandike. Nandikishije umwana ndi mu bitaro Kirehe papa w'umwana niwe agiye kumwandikisha ku kagari nge bansabye babiri hariho ababesha ko umwana ari uwabo kandi atari uwabo. Kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Kirehe Rangira Bruno avuga ko ngo ari ikibazo bagiye babona gusa ngo muri uku kwezi kwa gatatu aba babyeyi bazafashwa binyuze mu bukangurambaga bwatangiye bwa gati. Icyo twababwira ni uko icyo kibazo twagiye tukibona ariko ubu twakoranye n'inzego zitandukanye ubu tu mwaka ushize twakoze ubukangurambaga bwa gati dufatanyije n'IMO n'ubu ngubu muri uku kwezi kwa gatatu tuzongera dukore ubukangurambaga. Icyo ubu byaroroshye igikuru ni uko hari n'aho wasanga kwandikisha umwana w'umubyeyi umwe bigoranye ubu ngubu yaremerewe ko handikishwa umwana ku mubyeyi umwe n'ahandi byo noneho serivisi twayegereje abaturage kugira ngo tworohereze abana kugira ngo bandikwe mu bitaro by'irangamimerere. Ubwo naho ngaho kagese icyo twavuga ubu ngubu ubukangurambaga buzakorerwa ku murenge ubwo tuzareba ko naho hashyirwa site kugira ngo tworeze abo baturage mu gikorwa cyo kwandikisha abana. Ubusanzwe itegeko ryo kwandikisha umwana wavutse mu gitabo cy'irangamimerere ryavugaga ko umwana wavutse agomba kwandikwa bitarenze iminsi 15 avutse bitagenda bityo ariko uwandikisha umwana akanyura imbere y'urukiko bakabona kumwandika ariko mu itegeko rivuguruye umwana ukivuka yandikwa bitarenze iminsi 30 uwacikanwe nawe ntagomba kujya mu rukiko ahubwo ajya ku murenge agakemurirwa ikibazo bakandika umwana we. Yusuf ubona bagenda Radio TV 10 mu karere ka Kirehe. Arakoze. Naho mu yandi makuru mu gihe mu Rwanda igipimo cy'ubushomeri kiri hafi 30%, ni ukuvuga ko abantu 30 mu bantu 100 bakabaye kuba bafite akazi ariko bakaba ntako bafite. Minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo irerekana ko guha ubushobozi binyuze mu masomo ku rubyiruko bishobora kuba igisubizo, gusa bamwe mu rubyiruko basogongeye kuri bene aya masomo binyuze mu cyiswe akazi kanoze bemeza ko ngo ashobora kubafungurira amarembo y'akazi, gusa ngo bamwe mu basoza amasomo yaba y'ibanze n'aya kaminuza bibwira ko aribo baje kuyobora isoko ry'umurimo bagasanga bitandukanye. Iyo tukiri kuri kaminuza uba wumva urimo kwiga kandi isoko ry'umurimo ari wowe ritegereje, uba wumva ngira ngo ari wowe promosiyo ya mbere ya kaminuza irangije nkanjye ndangiza i Butare nize political science numvaga nzahita mba meya w'akarere k'iwacu, ariko ubwo bushobozi ntabwo uba wakabugize. Iyo uje mu kazi kanoze yugize chance bakaguhugura uhita ubona yuko burya koko kaminuza warayize, ariko hariho n'ibyo bakwigishije utaramenya kubishyira mu ngiro. Twaravuze ibi bintu ko ari byiza kandi muri kaminuza umuntu akaba atabyigamo, murateganya iki kugira ngo
nabo mbese umuntu asoke muri kaminuza nubwo bumenya bufite so nta gisubizo bwite ndabona ariko mu busanzwe naritinyaga kwinjira muri biro ndatangira gutende ifata gute bavugisha boss gute antezeho iki nkumva ndi kubyumva ibyo antezeho ako ninjira mu kazi kanoze batubwira ati uragenda muri biro runaka ukifata gutya dosiye zawe uzipanga gutya uhera kuri iki n'iki n'iki ukipresenta numva ntangiye gushura ubwoba ntangiye kumva kwisanzura kurimbura ingewe mbere yuko mbona aya masomo nari maze imyaka nk'itatu nta kazi. Rebecca Hansen ukuriye umuryango Princess Trust ufasha iyi gahunda y'akazi kanoze kugerwaho binyuze mu rubyiruko asanga ikibazo aho kiri umuti basanga ikibazo aho kiri bagishakira umuti binyuze mu kongerera ubushobozi urubyiruko icyizere ruba rufite. When I first arrived in Rwanda and started working with young people, one thing that employers Icyambere usanga mu Rwanda batanga akazi bakubwira ko bakeneye urubyiruko rufite imyitwarire myiza kandi ruza akazi. Icyo dukora ni ukubahuriza hamwe kubigisha ibikenewe ku isoko ry'umurimo n'icyo bagomba kubijyanaho. Ariko no kubigisha kwigirira icyizere, kuko ushidikanya ku bushobozi bwawe, icyo wakora bituma witakariza icyizere cyane. You're never going to try out things, you'll be nervous a lot. Aho Minisiteri y'abakozi ba Leta n'umurimo yemera ko mu myaka yabanje imyigishirize mu mashuri yakomeje gutanga icyuho gituma abashoje amashuri badashobora kwinjira mu kazi cyangwa ngo bagapiganirwe nk'uko Nzabandora Abdallah umukozi muri Minisiteri y'abakozi ba Leta n'umurimo ushinzwe gahunda yo kwigira ku murimo abisobanura. Dufite gahunda nziza zirimo zinoza ireme ry'umurezi twizera ko zirimo ziratanga igisubizo kuko ubu ngubu harimo kwigishwa gukoresha za gahunda zigamije kongera guha umuntu ubushobozi kurenza guha umuntu ubumenyi. Kera abantu kwiga umuntu yibandaga mu gufata ibintu mu mutwe cyane, ariko ubu ngubu gahunda zihari ni zo guhereza ubumenyi bushobora gufasha umuntu gushyira mu bikorwa mu buryo bworoshye cyane kurenza gufata ibintu. Ubwo rero ni nayo mpamvu hariho za workplace learning, kwigira ku murimo, byose neza bigomba gufasha umuntu kwiga ibyo yize akarushaho kumenya kuyishyira mu bikorwa neza. Amakuru ya TV10 mukomeje gukurikira mu buryo burambuye mbahaye ikaze nanone. Tuyakomereze mu karere ka Musanze aho abahoze mu mashyamba ya Kongo mu mutwe wa FDLR basoje amasomo nyuma yo kwitandukanya n'uyu mutwe. Bahamagarira abakiri muri aya mashyamba cyane cyane abakiri bato kwitandukanya n'ibitekerezo by'ababashuka kuko ngo basanga gukomeza kubyumva ari uguta igihe. Inkuru irambuye na Emmanuel Ndahayo. Nabahoze ari abarwanyi mu mutwe wa FDLR bashoje amasomo mu cyiciro cya 67 cyashojwe mu kwezi kwa gatanu k'umwaka ushize wa 2022 kimwe na bagenzi babo bamaze ibihe bitandukanye nabo bahabwa amasomo mu kigo cya komisiyo ishinzwe gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe bari abasirikare giherereye muto mu karere ka Musanze. Bavuga ko bicyuza igihe bamaze mu mashyamba ya Kongo kuko byabadindije nk'uko babivuga. Nageze hano mu gihugu muri 2022 mu kwezi kwa 12 ubwo nasanze ari ikihugu cyiza gitemba amata n'ubuki abavandimwe inshuti bose bameze neza. Icyo nicyo nicuza kuko nataye igihe kuko ari henshi nyine bazi ko uwatashye wese bamwica. Ku bana bakiriyo utumwa nabaha ni uko bagombye gushishoza bagasaba ababyeyi babo bakabarekura bakaza mu miryango cyangwa se bagashaka uburyo bataha kuko iki hari ikintu kinini barimo guhomba. Twe ntago twabashije kwiga za kaminuza kubera ko twari turaho hirya mu mashyamba, ariko tugira amahirwe tukaza mbere ubu natwe tuba turi abadogiteri nk'abandi. Ariko ubu ngubu kubera iryo dindira twaradindiye nyine. Nabo rero nabakanguraga ko baza bakajya mu mashuri kwiga, birahendutse ahandi ni ubuntu ku buryo bagombye kuza bakiga bakajya ku murongo kimwe n'abandi bityo bakabasha kwiteza imbere. Musoni Stratu wahoze ari vice perezida w'umutwe wa FDLR n'umwe mu bashinze uyu mutwe ku bwumvikane n'igisirikare cya Kongo kimwe n'ubutegetsi bw'iki gihugu mu mwaka w'2000 aribaza icyo abakiri bato bagikora mu mashyamba ya Kongo mu gihe bafite igihugu cyiteguye kubakira nk'uko yakiriwe. Twayishinze twumvikanye n'ubuyobozi ndetse ubwabo bwa politike n'ubwa gisirikare
cyane cyane k'icyo gihe cyari n'igisubizo cy'ibibazo byari bimaze iminsi mu gihugu cya Congo, intambara muribuka intambara za RCD. Nge rero ngeze mu Rwanda icyo navuga nuko nakiriwe neza, ndetse n'ubucamanza navuganye nabwo bivuga ko ntacyo bunkurikiranaho. Mu mezi ari imbere nzaba ndi hanze, nahamagarira ahubwo abandi bari hanze niba nabo ruko ntacyo bishisha. Wagize uruhare muri genocide byo birumvikana ko icyo cyaha gihanirwa, ariko hari benshi banavutseyo na genocide yararangiye, nkibaza icyo bakora hanze kikanyobera. Komisiyo ishinzwe gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe bahoze ari abasirikare ivuga ko abakiri mu mashyamba ya Kongo bakwiye gushyira intwaro hasi maze bakaza gufatanya n'abandi banyarwanda kubaka igihugu, nk'uko Nyirahabineza Valeri uyobora iyi komisiyo yabivuga. Bahawe ihumure, bigishwa amategeko igihugu cyacu kigenderaho, itegeko nshinga cyane cyane amategeko yandi, mbese abasubiza uburenganzira bwabo, bigishwa ukuntu bagomba kubana n'abandi mu gihe bazajya mu miryango, barambika intwaro hasi rwose bave muri ayo mashyamba, bazana abana bige, bazana ababyeyi bumve icyiza cyo kuba umunyarwanda n'umunyarwandakazi. Nibwo butumwa turi kubaha, nibaze nibahumure, kuko u Rwanda guverinoma yavuze iti nta mwana w'u Rwanda wakagombye gutira ishyanga. Kuri ubu icyiciro cya 69 kirimo abasaga 70 bagiye baza mu bihe bitandukanye, nicyo kiri guhabwa amasomo muri iki kigo cya komisiyo ishinzwe gusezera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare giherereye imuto mu karere ka Musanze, arimo nayo imyuga itandukanye kandi kugeza n'ubu ngo baracyazi. Emanenda Hayu, TV10 mu karere ka Musanze. Tutarajya kurege iyi nkuru, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi ushinzwe ikoranabuhanga, imyuga n'ubumenyingiro, Madame Irere Claudette, yasabye abahoze mu mitwe yitwaje intwaro ikorera mu mashyamba, yahoze ikorera mu mashyamba ya Kongo, bize imyuga gukoresha neza ibikoresho bahawe nyuma yo gusoza amasomo. Emmanuel Ndahayo arakomeza. Ibyo umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi ushinzwe ikoranabuhanga, imyuga n'ubumenyingiro, yabisabye abagera kuri 546 bahoze mu mitwe yitwaje intwaro bakaza gusubizwa mu buzima busanzwe mu cyiciro cya 67 cyashojwe mu mwaka ushize wa 2022 imuto mu karere ka Musanze, ariko bataha badahawe ibikoresho yabafasha gutangira gushyira mu bikorwa imyuga bize. Ibikoresho uyu bihawe ni inkunga ikomeye kugira ngo uwabihawe wese atangire ubuzima, arangije kwiga abashe kwiteza imbere, ndetse no guteza imbere umuryango we ndetse n'igihugu muri rusange. Abahawe ibikoresho nabo bavuga ko bishimiye ko igihugu kibatekerezaho. Retired Colonel Namuhanga Nter avuga ko kuba barasize basenya igihugu nyuma kagaruka sanga cyarubatswe aribyo byamuteye imbaraga zo kwiga umwuga w'ubwubatsi, ndetse kimwe na mugenzi we Retired Colonel Gatabazi Joseph, bagaragaza ko ibi bikoresho bahawe bigiye kubabera imbarutso y'iterambere. Naraje mvuye mu mashyamba ngeze hano sanga igihugu cyarubatswe, twaragisize cyarasenyutse, ariko naragaruje nsanga cyarubatswe. Navuze nti nange kugira ngo dukomeze kubaka igihugu kirusheho kuba cyiza, nanjye nshaka kuba umwubatsi, kazajya gufatanya nabo nzasanga, noneho tugafatanya mu by'ubwubatsi. Isoko ry'umurimo rirahari kuko mu Rwanda barubaka cyane, hari amazu yihariye, hari amazu ya leta, bizamfasha cyane kuko niyo ntange bwanjye ntabona akazi k'umutekinisiye cyangwa mu bindi, ibi bikoresha ikintu bishobora kumfasha, nshobora no kubikodesha nkabimufunda utabifite, bityo amafaranga yavamo nanjye akamfasha. Abagera kuri 546 nibo bahawe ibikoresho nyuma gusoza amasomo y'imyuga mu mashami atandukanye, arimo ubudozi, gukora imisatsi, gukora amazi n'amashanyarazi, gukora imodoka na sudire, byose byatwaye asaga 57,000,000. Tukomeze n'andi makuru twabateguriye, aho bamwe mu barema isoko ry'amatungo rya Misizi riherereye mu karere ka Muhanga bavuga ko babangamiwe n'uko biherera mu mashyamba bitewe n'uko iri soko nta bwiherero rigira. Cyakora ubuyobozi bw'aka karere bwo ntibwemera ibivugwa n'aba barema iri soko, bo bavuga ko ubwiherero buhari, icyakora bakemera ko budahagije. Karikise Ndagijimana arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Ubwiherero ni kimwe mu bikorwa remezo by'ingenzi cyane cyane ahantu hahurira abantu benshi nko mu isoko.
Nyamara isoko ry'amatungo rya Misizi riherereye mu karere ka Muhanga nta bwiherero rifite nk'uko bishimangirwa n'abarirema. Urabona ko iri soko ni rya kera rimaze igihe kirekire cyane. Ngo rero rikeneye ibintu by'imisarane abantu bakageraho bituma. Nuje se igihe twabereye muri soko rimaze imyaka irenga ijana. Twaze tubyiruka dusanga rihari. Nta hantu hose aho ryazengurutse nta hantu hari ubwiherero. Na n'uyu munsi ntabwo rifite. Ikibazo cy'ubwiherero ushobora gushaka kwituma cyangwa kwihagarika. Pe ugarkebu kukareba hepfo ruguru cya mbere turasora, ariko iyo misoro iraturemereye, ntibadukorera n'ibikorwa bibasha kugira. Iyo misoro nayo ntiyoberwa ikikora. Reba iri soko igihe rimaze. Ushaka kujya gushaka kwiherera nkanjye w'umubyeyi bikanyobera uko ndibubigenze. Ukabona ko kwituma mu ishyamba ndi umubyeyi, mbona birananira cyane rwose. Uko byagenda kose biragoye ko mubaremye isoko haburamo abakenera ubwiherero. Ni kubw'iyo mpamvu ngo abakeneye kwiherera baremye iri soko bajya gutira ubwiherero mu baturage ngo abatagira isoni bo bakajya mu ishyamba. Cyakoza ugize ubashe kugira isoni areba urugo rw'umuturage rugira iyo ngiyo ni kure nawe urabibona na ngo ziri hano hafi ukajyayo, ariko abandi naho hafi aho ngaho bari yaranja nyine. Urumva ni mu ishyamba nyine nta kundi. Uragenda ukatorongera hirya yaho ukajya gushaka umusarane ukajya mu ngo ukareba aho watira. Nuko tubigenza kuko biba byatubeye byo mu ishyamba rwose. Ubwiherero nyine ni ukujya gushakisha mu giturage kujya kwaka nka tuwarete, tukayitira cyangwa se abuzwa bagira bakajya no mu mashyamba nta kundi. Niko bimeze inaha ngaha muri iki soko. Reka ni ukuzenguruka umuntu yagira amahirwe yabona nk'umuturage akamwinginga ati nyamuneka neza ka tuwarete nje hafi guturika uruhago. Nubwo abarema isoko ry'amatungo rya Misizi bavuga ko nta bwiherero rigira, Kayitare Jacqueline uyobora akarere ka Muhanga we yemeza ko buhari. Gusa ngo ikigiye gusuzumwa ni ukureba niba buhagije. Ubwiherero burahari, wenda ikibazo ubwo abantu bavuga ni ukureba niba buhagije ugereranije n'abantu barema ririya soko. Ariko ubwiherero burahari, turakurikirana niba yenda ikibazo cyaba ari ubuke bw'ubuhari abantu bakaba babwongera, ariko ntawagira ikibazo cyo kwiherera ngo abure aho yiherera. Mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga bushimangira ku isoko rya Misizi rifite ubwiherero ibyo butavugaho rumwe n'abaturage n'umunyamakuru wa Radio TV 10 ntabwo yabonye. Karikisita Ndagijimana, Radio TV 10 mu karere ka Muhanga. Nta bwiherero buhari kandi nawe ngira ngo urabibona amaso araguha. Naho mu makuru ari kuvugwa mu mikino, irushanwa rya Tour du Rwanda ryakomeje ku munsi waryo wa gatanu. Esther Fifi Uwizera aratubwira uko iyi etape yagenze n'andi makuru ari kuvugwa mu mikino. Kuri uyu wa kane tariki ya 23 Gashyantare 2023 muri Tour du Rwanda bakinaga gace ka gatanu cyangwa etape ya gatanu. Abasiganwa bavaga i Rusizi berekeza mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Umunyafrika y'Epfo Karum Amustoni niwe gukanye aka gace ka gatanu ka Tour du Rwanda. Muri aka gace ka gatanu ka Tour du Rwanda kabaye kuri uyu wa kane, igihangange muri uyu mukino w'amagare Chris Froome yitabiriye Tour du Rwanda ukinira ikipe ya Israel Premier Tech ni umwe mu bari bahanzwe amaso kuri uyu wa kane nyuma y'uko atahiriwe n'uduce tune twabanje twa Tour du Rwanda. Uyu mugabo uyu munsi ari mu bahatanye cyane kuko yageze mu mujyi wa Karongi amaze gusiga abagenzi b'iminota irenga itatu ndetse anakomeza kuzamura ibihe. Hagati aha abasiganwa ni nako bari bahanganye n'imvura nyinshi yagwaga mu ntara y'Iburengerazuba. Gusa kuzamuka umusozi wa Kongo nyirusanzwe ureshya n'ibirometero birenga bibiri byatumye Chris Froome aherukaga kwegukana irushanwa ryaryo ryose mwaka wa 2018 ubwo yegukanaga Giro d'Italia atangira kugaragaza umunaniro. Ikindi cyamubereye imbogamizi cyatumye iyi minota yashyizemo ivamo nuko igare rye ryagize ikibazo cya tekinike biba ngombwa ko abari inyuma ye bamucaho. Byaje no kurangira igikundi kimuciho kubera iki kibazo cy'igare yagize. Agace k'uyu munsi birangira kegukanwe n'umunyafrika y'Epfo Karum Armstrong wakoresheje amasaha 4 n'iminota 59 n'amasegonda 51. Yasize amasegonda 6 wamukurikiye Karizone Waruta w'ikipe ya Cycling Team y'iwabo. Umunyarwanda waje hafi muri aka gace ka gatanu ni Muhoza Eric wa Bike Aid yo mu Budage wageze Rubavu nawe yasizwe amasegonda 6. Iyi etape ya gatanu ya Tour du Rwanda isize umubirigi William Junior ariwe wambaye umwambaro w'umuhondo akaba arusha amasegonda abiri yonyine umunya Ukraine Anatoli umukurikiye. Kugeza ubu ku rutonde rusange umunyarwanda uri hafi ni Umuhoza Eric uri ku mwanya wa 7 urushwa amasegonda 11 n'uwa mbere. Mu yandi makuru, Cristiano Ronaldo yagaragaye aberewe n'imyenda y'abasilamu mu birori byo muri Saudi Arabia ari kumwe n'abakinnyi bakinana muri Al Nassr. Tariki ya 22 Gashyantare 2023 aba ari umunsi ukomeye muri Saudi Arabia
uyu akaba ari umunsi bizihizaho ishingwa rya leta yabo yashyizweho mu mwaka w'1727 ku buyobozi bwa Imam Muhammad bin Saud. Kuri uyu munsi nta kindi gikorwa kiba muri iki gihugu usibye kwitabira ibirori byo kwizihiza uyu munsi gusa. Rutayizamo ari na Sir Cristiano Ronaldo mu mashusho n'amafoto yagiye hanze yarari kumwe n'abakinnyi bagenzi b'abakinana ndetse n'abaturage bo muri iki gihugu bishimira uyu munsi. Yagaragaye rero yambaye imyambaro ikunda kwambarwa n'abaturage bo muri iki gihugu cya Saudi Arabia yaba Isra. Cristiano yambaye ikanzu y'umweru ndetse n'umwitero nubwo atari umusilamu. Ronaldo kuvagira muri ikipe ya Al Nassr nyuma yo gutandukana n'ikipe ya Manchester United amaze gutsinda ibitego bitanu ndetse natanze imipira ibiri ivamo ibitego. Naho Gerard Pique n'umukunzi we mushya bagiye muri restaurant bimwe ibiryo. N'umunyabigwi w'ikipe ya FC Barcelone Gerard Pique yagiye muri restaurant y'Abayapani ari kumwe n'umukunzi we mushya. Umukunzi yasimbuje Shakira bari umugore we yimwa ibiryo burundu ahitamo kwisohokera. Mu mashusho yashyizwe kuri TikTok yerekana Gerard Pique ari kumwe na Clara Shia binjira mu modoka yabo nyuma yo kwinjira muri restaurant bagiye gushaka ibyo kurya bya nimugoroba ariko bikarangira batabihawe ndetse ntibasobanurirwe impamvu batabihawe kandi bihari. Nkuko Marisi bitangaza ushinzwe kwakira abantu muri iyo restaurant y'Abayapani yanze kugira icyaha aba bombi bitewe ngo nuko nyiri iyi restaurant ari umukunzi ndetse akaba n'umufana ukomeye w'umuhanzi Shakira watandukanye na Gerard Pique amushinja kumuca inyuma cyane. Gerard Pique yakiniye ikipe y'igihugu ya Espagne na FC Barcelone mu kwezi gushize nibwo yeruye atangaza ko akunana na Clara Shia abinyujije kuri Instagram ye ashyizeho ifoto bombi bari kumwe. Mu mpeshyi y'umwaka ushize nibwo Gerard Pique na Shakira batandukanye byemewe n'amategeko nyuma y'imyaka 11 aba bombi babana nk'umugabo n'umugore. Batandukanye bamaze kubyarana abana babiri aribo Mila ndetse na Sasha. Naho mu makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda muri Afrika y'Epfo nyuma y'imyigaragambyo imaze iminsi mu bigitandukanye y'iki gihugu, umuyobozi wa kompanyi ikomeye y'umuriro w'amashanyarazi yitwa Eskom yirukanywe ku mirimo ye. Iyi n'ayandi makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda twayakusanyirijwe na Asumani Twahirwa. Amakuru arimo avugwa hanze y'imbibi z'u Rwanda reka tuyahere mu gihugu cy'Uburusiya, aho inteko ishinga amategeko y'icyo gihugu yemeje ingingo ya Perezida Vladimir Putin yo gukura Uburusiya mu masezerano ya nikeleyeri na Leta Zunze Amerika yo mu mwaka 2010 yiswe New Start. Ingingo Perezida Putin yayifasha avuga ko ashingiye ku kuntu ibihugu byo muri OTAN cyane cyane Leta Zunze Amerika birimo biha inkunga y'intwaro nyinshi Ukraine ngo ikunde isubize inyuma Uburusiya, yasanze nta mpamvu yo gukomeza aya masezerano yagombaga kuzarangira mu mwaka 2026. Dmitry Medvedev wungirije umuyobozi w'akanama gashinzwe umutekano mu Burusiya yavuze ko iki cyemezo cyafashwe n'Uburusiya gisobanura ko bwiteguye gukoresha intwaro kirimbuzi mu rwego rwo kwirinda no kurinda ubusugire bw'igihugu. Ni icyemezo kitakiriwe neza na Leta Zunze Amerika kuko Perezida Joe Biden yavuze ko Uburusiya bukoze ikosa riruta ayandi yose, ariko kandi Amerika yizakomeza kubahiriza ibikubiye mu masezerano yasinywe mu mwaka 2010 agenga imikoreshereze y'ibitwaro kirimbuzi n'Uburusiya bwari burimo. Tugarutse hano ku mugabane wa Afrika muri Burkina Faso, leta y'icyo gihugu irateganya gushyingura ibice by'umubiri wa Thomas Sankara wahoze ari perezida w'icyo gihugu n'ubwo umuryango we wanze kwitabira uwo muhango. Ibyo birori biteganyijwe kuri uyu wa kane mu buryo bw'ibanga rikomeye, aho Sankara yarasiwe ari kumwe n'abandi 12 muri kudeta ya gisirikare yabaye mu mwaka w'1987. Umuryango we wakunze kuvuga kutemeranywa n'iki cyemezo cya leta ya Burkina Faso iyobowe n'igisirikare kuko icyo kibanza ngo kidakwiriye intwari nka Sankara, ariko leta yikavuga ko yafashe icyo cyemezo hashingiwe ku mategeko agenga umuco, umutekano n'inyungu z'igihugu muri rusange. Amakuru arimo avugwa hanze y'imbibi z'u Rwanda reka tuyasoreze muri Afurika y'Epfo. Nyuma y'imyigaragambyo imaze iminsi mu mijyi itandukanye y'icyo gihugu, umuyobozi wa kampani y'umuriro w'amashanyarazi yirukanywe ku mirimo y'ubuyobozi muri iyi kampani yitwa Eskom. Andre Doloita wari umuyobozi w'iyi kampani yari yaratangaje ubwegure bwe mu kwezi kwa 12 k'umwaka ushize, ariko ntibwahita bwemerwa ahubwo ahabwa kugera mu mpera z'ukwezi kwa gatatu mu rwego rwo guha iyi kampani umwanya wo gushaka uzamusimbura. Tuyutse ku ikibazo cy'umuriro w'amashanyarazi muri Afurika y'Epfo kimaze amezi cyarabaye agaterera nzamba, ibyanaje gutuma abaturage bigaragambiriza iki kibazo bashinja Perezida Cyril Ramaphosa kunanirwa kugiha umurongo. Ayo makuru avugwa hanze y'u Rwanda kabiri nayo tugejeje ku musozo wayo twari twabateguriye. Gusa mbere y'uko nsohoka muri studio, munyemerere mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi aya makuru yacu yibanzeho. Twabwiye ko abaturage bo mu karere ka Nyamasheke bavuga ko ikijumba gisigaye kiribwa n'umugabo kigasiba undi bitewe n'uko ku isoko bisigaye bihenze.
hari umusaza wo mu karere ka Bugesera uvuga ko yisanze asoreshwa ubutaka amafaranga arenga miliyoni 5 avuga ko adahwanye n'uko bungana yashaka kwishyuza akabwirwa ko leta itazayamusubiza naho mu karere ka Kirehe twababwiye ko hari bamwe mu babyeyi bafite abana b'impinja bangiwe kwandikwa mu irangamimerere bitewe n'uko batazanye abatangabuhamya bemeza ko abana ari ababo Naho hanze y'u Rwanda tumaze kubabwira ko muri Afrika y'Epfo nyuma y'imyigaragambyo imaze iminsi muri iki gihugu mu mijyi yacyo itandukanye umuyobozi wa kampani ikomeye yirukanywe ku mirimo ye. Nguyu umusozo w'amakuru twari twabateguriye mu izina ry'abamfashije kuyategura no kuyabagezaho turabashimiye kandi cyane kuba mwabanye natwe muri aya makuru bari kumwe nangisha Msa Uwimana mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza no gukomeza kunogerwa n'izindi gahunda zose TV10 ukomeje kubagezaho. Thank you.